turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Ni Bosco ndagarutse, turi kuri The Book TV, turi mu kanya k'ikiganiro kije kihutirwaho gatoya, kirimo amakuru wenda adasanzwe, turi buze kurebera hamwe uyu munsi. Rero mbere yuko ninjira muri icyo kiganiro, reka tubanze dusenge. Mana, turagushimye kuko waduhamagara ukadushyira muri no murimo, ukaduhamagara turabaswa, turi ntamenyekana, turi n'abanyaminwa yanduye. Nkunda kubivuga inshuro nyinshi kugira ngo nicishe bugufi imbere y'amaso yawe, kuko ariwo gushyirwa hejuru. Ndagusabye rwose ngo ugaragare, ubwire ubwoko bwawe, duceceke, uvuge kandi utwezeho gukiranirwa kwacu kose, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mbere yuko ninjira muri iki kiganiro, reka mbanze nsuhuza abantu. Ndasuhuza abantu bari mu Rwanda, ndasuhuza abantu bari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, mbasaba no kwihangana no kuba maso biri kuhabera, cyane cyane kugira ngo batagwa mu mitego. Ndasuhuza abantu bari Burundi, ndasuhuza abantu bari muri Tanzania, ndasuhuza abantu bari Bugande, ndasuhuza abantu bari muri Afrika, Malawi, Mozambique, Zambia. Ndabasuhuje abantu bo muri Afrique du Sud, abantu muri Afrika muri rusange ndabasuhuje. Imana y'amahoro ibamere umugisha. Ndasuhuza abantu bari muri mu Burayi, abantu bari mu Faransa, abantu bari mu Bubiligi, muri Autriche ndabasuhuje, abantu bari muri Italy ndabasuhuje. Ndasuhuje abantu bari Burayi muri rusange. Ndasuhuza abantu bari muri Aziya, muri Australia. Abantu muri Aziya nibutse ko hari bene data bari muri Saudi Arabia bajya bansuhuza, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Mukomere, turi ku rugamba. Ndasuhuza abantu bari muri Amerika, ndasuhuza abantu bari muri Australia, navuze muri Canada, hano dutuye, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Imana y'amahoro ibamere umugisha. Mukomere, turi ku rugamba. Uyu munsi rero nkuko nababwiye, ni ikiganiro kidasanzwe kije kihutirwa. Mbere ko ninjira mu kiganiro, hari indirimbo imaze iminsi idufasha hano mu rugo. Mu minsi yashize twahoze tuyiririmba turi mu modoka tugenda tuyiririmbira abana bacu ntabwo bazi Ikinyarwanda, ariko indirimbo z'Ikinyarwanda zirabaryohera. Indirimbo ivuga ngo twemezwa n'iki ko tuzagera mu ijuru. Ndaririmba igice kimwe gusa, hanyuma dukomeze. Twemezwa n'iki ko tuzagera mu ijuru, n'umwuka wihoraho. Ibyiringiro nk'ibyo twabihabwa nande, n'umwuka wihoraho. Dushaka uwo mwuka wera, ni Yesu wawutugeneye. Dushaka uwo mwuka wera, ni Yesu wawutugeneye. Muri byarakomeje avuga ngo umwuka wera akora imirimo ikomeye niwe wemeza abantu. Tugira ubwoba cyane iyo tutakimwumva, twibaza icyo twakora. Turashima Imana muri no minsi hari abantu bari kwemezwa n'umwuka wera, kwihana ibyaha, ndetse hari n'abari gushaka kubatizwa. Boneyeho kubwira abantu bari gushaka kubatizwa, tumaze kubona benshi abari gushaka kubatizwa bari muri bihugu byo muri Afrika. Muduhamagare aho uri hose, dushaka uburyo twaguhuza n'umuntu wakubatiza. Turi gushaka uburyo twaguhuza n'umuntu wakubatiza kuko wizeye kandi ukihana ibyaha byawe. Tukore nk'uko Filipo yigeze gukora kuri ya nkone, akayijyana. Inkone yari ivuye muri Ethiopia, igenda isoma igitabo cyo muri Yesaya ibice 51 nimba nibuka neza. Hanyuma Filipo arayisanga mu igare, yatwawe n'umwuka wera. Arayisanga mu igare, arayisobanura atese ibintu uri gusoma urabyumva? Ati ntabwo mbasha kubyumva. Filipo aramusobanurira, arangije inkoni iramubwira ati se ko amazi ari ngari yakimbuza kubatizwa n'iki? Filipo aramubatiza, akomeza urugendo. Filipo asubira muri Isirayeli. Turashaka abantu bakora nka Filipo muri no minsi, abantu biteguye gukora nka Filipo muri no minsi. Mbivuze gutyo kuko numva bindimo rwose. Hari abantu bashaka kubatizwa, bintera ikibazo kumva umuntu ashaka kubatizwa akabura ahantu abatirizwa. Mbere twarabingingaga ngo baze tubigishe umubatizo, tubihana ibyaha babatizwe. Ubu ngubu akaba arabuze ahantu babatirizwa kubera ibihugu bimwe byafunze byose. Abanyamadini bakemera kubyumvira, bagafunga insengero ngo abantu batuje condition zitajyanye no kwihana no kubabarirwa ibyaha ngo ntibabasha kubatizwa. Abari mu bihugu byose muri Afrika bashaka kubatizwa, n'abari Burayi abashaka kubatizwa, mu nyandikire kuri telefone yanjye kuri guteranya 1 514 826 970 guteranya 1 514 826
970 umuntu ubishaka anyandikire. Turashaka uburyo dukoordinetinga icyo gikorwa, Imana izabigenze neza. Ntago ngiye ndi gushinga itorero, sindi gushinga idini, ariko turi gufasha abantu guhamya ibyo bizeye bakoresheje umubatizo, nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo uwizera mu mubatize mu izina rya Data n'irya Mwana n'ry'Umwuka Wera. Haleluya. Icyo ngicyo ndakirangije. Ikiganiro cy'uno munsi nk'uko nababwiye ni ikiganiro kivuga ku bucakara bushya abantu bagiye kwinjiramo. Abantu bagiye kwinjira mu bucakara bushya butari bwa bundi bwa kera. Abacakara bashya bagiye kongera kugurishwa bucakara. Abanyafurika cyangwa se n'abandi benshi bo ku isi bagiye kugenda bagurishwa bucakara kubera uko byagenze, kubera ibyabakoreweho bagiye kugurishwa bucakara. Ibyo byaturutse kuki? Hari umukozi w'Imana uri mu Rwanda uheretse guhanura, ntago ubuhanuzi bwe musubiramo, ariko umukozi w'Imana aheretse guhanura avuga ko abantu bagiye kugurishwa. Ndavuga ko sura muntu aravuga ko abantu bagiye kugurishwa. Ubundi ntibasanzwe bagurishwa ingingo, ntibasanzwe bagurishwa, abakobwa ntibabagurisha, abasore nabo basigaye babagurisha, abantu baragurishwa. Ariko icyo gihe ahari ntekereza ko yavugaga ibindi bidasanzwe. Gusa icyantangaje muri murimo wanjye gusobanura inzozi, umuntu yarampamagaye arambwira ati nagira ngo nkurotorere inzozi narose. Ati narose muri iki gihugu, ati haza amakontineri yuzuye abantu, amakontineri afunze. Ati njya kureba izo kontineri ngira ngo ni ibicuruzwa, ngiye bafunguye nsanga ni abantu bari gusohokamo, bari buzuye za kontineri, baza bavuga bati rwose tugiye gukora akazi twahamagariwe. Ati kandi nabonaga bafite umugambi utari mwiza baje gukora. Ati ndabacamo ndiyufura ndigendera. Ati ariko nagumye kubyibazaho. Ati nibaza ukuntu abantu bashora ibintu kontineri zishobora kuza zisa nkaho zirimo ibicuruzwa, twafungura tugasanga na abantu bari bafungiyemo, bari bazanywe bagemuriwe mu Rwanda cyangwa se mu gihugu cyacu. Reka mbivuge gutyo kuko uwo muntu yarari mu Rwanda ari kumbwira ibyo bintu. Numva birantangaje cyane, mubwira ibisobanuro mfite. Ndangije njya kuryama nibaza ariko se kubera iki ibi bintu bihuye n'ibyo wa muntu yahanuye. Nuko saa 10 za mu gitondo numva mbujijwe amahoro, numva ijwi rikumbwira ngo byuka usubire mu bitabo. Ndabyuka nsubira mu bitabo. Hari igitabo cya Jacques Attali nigeze kubasomera, igitabo cyitwa L'ordre cannibale vie et mort de la médecine. Jacques Attali niwe wacyanditse, bisobanura ngo umuryango w'abarya abantu, urupfu, ubuzima n'urupfu bwa medicine. Iki kiriho ni ikintu cy'ikimonstre kiri gushona umuntu, kimaze kumushona umutwe, ngo uyu muntu kiramufashe nk'akantu gatoya cyane ko ni ikimonstre kinini cyane. Ni umuntu umeze nk'ikimonstre, wenda yashuragije nk'umudayimoni ariko simbizi. Ariko arashaka kuvuga ko ordre tugeze mu ko yagiye akurikiranya ama ordre. Ntabwo icyo gitabo nagiye ntakibasobanurire cyose kuko nsigaye ntabona umwanya wo kubirondora ibintu byose biri mu bitabo nasomye. Ariko icyo gihe narabibasobanuriye mbigitangira, ndumva ari cyo gitabo nahereyo cya Jacques Attali. Iki gitabo rero cya VM de la médecine nagisubiyemo, ndatangara cyane sanga ayo makuru Jacques Attali nawe yaratanze ko abantu bagiye gucuruzwa. Bamwe bagacuruzwa detaye ni ibintu bitangaje cyane. Bamwe nkuko afata moto ukayishwanyura, amara kuyishwanyura ugacuruza moteri ukwayo, ugacuruza amafurushe ya moto ukwayo, ugacuruza amapine ukwayo. Jacques Attali yabyise prothèse. Hanyuma abandi bagacuruzwa uko bari imbumbe, barabakoze nk'amamashini. Ibyo ntabwo turi byinjiremo aka kanya, ariko Imana yarambyukije ejo. Ndabyuka ndandika, njya mu bitabo ndasoma ndandika. Hanyuma menya yuko rwose mu bwami bw'umwijima ibyo bintu babiteguye neza, ko ubucakara bugiye kongera gusubiraho, ko abantu bagiye gucuruzwa bucakara, kandi umurimo bazakoreshwa nawo turi buze kureba, ntabwo turi buze gutinda. Ikindi gitabo nagiye kureba ni igitabo cy'umugabo, nacyo narakibasomeye mu bihe byatangiye, mbereka intambwe 9 zo guhindura umuntu, zo zerekeza umuntu mu irimbukiro. Igitabo cy'umugabo witwa Philippe Guillaume ni umuntu wize technology, wize IT, wari umukonsulita muri IT, ariko yagiye akora ku maproje akomeye cyane ari mu bwiru bukomeye. Nyuma za kwandika ibitabo, yandika igitabo cyane kirebana n'ibi tugezemo, igitabo yise
igitabo yise Le Grand Virage de l'Humanité. Philippe Guillaume ni wacyanditse. Le Grand Virage de l'Humanité bisobanura ikoni rikomeye ry'inyoko muntu igezemo. Icyo gitabo nacyo nagiye kugishaka, nagiye gushaka ibitabo bya Noah Harari nabasomeye, hanyuma ngira ibyo mbasha kuvanamo kugira ngo ndebe neza rwose ko ibyo abantu bahanuye, ibyo umuntu yeretswe ari byo ubwami bw'umwijima buri gutegura. Mu mbabarire uyu munsi ndibuze gusoma cyane mu Gifaransa, nshyira no mu Kinyarwanda. Uyu munsi ndasoma cyane mu Gifaransa kiri mu Kinyarwanda. Nta bundi buryo ndagira ngo nkonfirime neza ibintu tugezemo. Mbere yuko nkonfirime ibintu tugezemo, hari ishusho nigeze kubereka. Ishusho nigeze kuyibereka yanditse uyu muntu wabita L'Homme de Vitruve. L'Homme de Vitruve cyangwa umuntu wa Vitruve washushanyijwe na Leonardo da Vinci mu 1490. Ni kera cyane, hashize imyaka myinshi cyane. Mu 1490 Leonardo da Vinci yashushanyije umuntu, amuha umutwe umwe, amuha amaguru ane, amuha amaboko ane. Uwo muntu cyo gihe Leonardo da Vinci yari mu buhanuzi bukomeye cyane, ariko bwo mugambi bw'umwijima. Yamushushanyije avuye mu Misiri. Mu Misiri hari ubwiru bukomeye bw'umwijima, ajya kuhasura hakora meditation. Asubiye i Burayi, Satani amusobanura ko agomba gushushanya uyu muntu. Iyi shusho abantu bashaka kuyibona, bashobora kubona ari moshe. Ntago wumva ukuntu umuntu nka Leonardo da Vinci ashobora gushushanya ikintu kimwe gitangarirwa, kandi ubona ari ikintu kiri banale, kiri bizarre ukuntu, ariko harimo ubwiru bukomeye cyane. Uwo muntu yaje kugaruka nanone mu bwiru bwahishuwe na The Economist yo muri 2019. The Economist yo muri 2019 rero nigeze kuyisobanuriraho igihe kinini, nayibasobanuriyeho nabwo Leonardo da Vinci yarabisobanurira uwo muntu wa Leonardo da Vinci baramugaruye bavuga ko none wari ugezweho ubu ngubu, umuntu ufite drogue mu gice mu kuboko kumwe, akagira agapira ko gukina mu kundi kuboko, akagira telefone mu kundi, akagira ikintu kimeze nk'ubucamanza cyangwa se umunzani mu kundi kuboko. Ibi bintu birimo ubwiru bukomeye, bisobanura ko umuntu ugezweho ubu ngubu ari uyu nguyu, umuntu umana wishorera byose, umuntu ufite ukora byose, utagifite amaboko abiri nk'ayo Imana yamuhaye, utagifite limite, umuntu ugiye kuba Imana. Abantu rero bari gukora gutyo bise ko bagiye kwakora nk'Imana, nibo bagiye kuba imari ikomeye. Reka rero twinjire mu cyigisho cy'uno munsi turebe ibintu bisobanura. Ikigisho cy'uno munsi navuze ngo umuntu mashini agiye kuba imari ikomeye, ubucakara bushya bwo mu minsi ya nyuma. Umuntu mashini agiye kuba imari ikomeye, ubucakara bushya bwo mu minsi y'imperuka. Mu Kinyarwanda bavuga ngo urusha nyina w'umwana imbabazi abashaka kumurya. Ibi bihe tugezemo byo kutwingingira gufata inkingo, gufata ibintu byose baduha, cyangwa se kudukorera ibyo bagomba kudukorera kandi bakatubwira ko ari byo byiza kuri twebwe, ntabwo ari ubwa mbere bibayeho, kandi iteka iyo bibayeho bafite ikintu bategurira inyoko muntu bagiye kuyikoresha. Muri 1939 umwaka wari warahariwe ubuzima kwa Hitler. Muri 1939 ni umwaka wari umwaka wari warahariwe ubuzima kwa Hitler mu Budage, mu ngoma ya Hitler mu Budage. Umuganga wari umuganga w'urubyiruko, umuganga wa Hitler yanditse amategeko 10 yo kubungabunga ubuzima, amategeko 10 yo kubungabunga ubuzima ayandikira abasore muri 1939. Ubwo uwo mwaka mufate mu mutwe, mutekereze impamvu RV cyangwa se mbereho intambara ya mbere ya kabiri y'isi yose yaduka, hadutse impuwe zo kugirira abasore, bashyiraho n'umuganga ubitaho gusa, hanyuma atangira kubigisha amategeko 10 agenga ubuzima. Ngiye kuyabasomera amategeko meza cyane n'ubu turayakurikiza. Itegeko rya mbere arabwira ngo ton corps appartient à la nation, ton devoir est de veiller sur toi-même. Bisobanura ngo umubiri wawe ni uw'igihugu,
inshingano zawe nizo kwiyitaho wowe ubwawe. Ntabwo umubiri wawe ari uwawe, umubiri wawe ni uw'igihugu. Ntabwo rero ugomba kuwureka ngo upfe uko wagapfuye, ahubwo ugomba kwiyitaho, umubiri wawe ugomba kwiyitaho. Itegeko rya kabiri riravuga ngo ni amategeko yanditswe na muganga donc n'ubwa mbere mu gihugu habaye umuganga ugenewe urubyiruko gusa, ugomba ureba urubyiruko gusa muri uwo mwaka 1939. Itegeko rya kabiri ngo tu dois rester propre, être en bonne santé et informé, le soleil, l'air pur, l'eau t'aideront. Ni ukuvuga ngo ugomba kuguma guhorana isuku, ukagira ubuzima buzira umuze, ufite imbaraga, akazuba keza, umwuka mwiza, amazi bizagufasha. Itegeko rya gatatu ravuga ngo soigne tes dents, une dentille saine éclatante sera ta fierté. Ngo ni amategeko meza, murabyumva ko natwe tuyakurikiza muri ino minsi. Ariko uyu muganga yayakoze mu 1939 kandi ayakorera urubyiruko à la veille, mbere yuko intambara ya kabiri y'isi yose yaduka kwa Hitler no ku isi yose. Aravuga ngo sukura amenyo yawe, vuza amenyo yawe, amenyo meza ashashagirana, meza y'urwererane, ni fieri cyangwa se ni ishema ryawe. Arakomeza itegeko rya kane, mange souvent des légumes, des salades, des fruits crus bien lavés, ils contiennent des principes nécessaires à la santé. Ngo rya imboga, rya za salade, ry'imbuto mbisi cyane kandi zogeje neza, kuko zifite intungamubiri nyinshi mu buzima bwawe. Itegeko rya gatanu, ibyo bintu byose muzi ko tubikurikiza, murabizi ko tubikurikiza. Itegeko rya gatanu, bois du jus de fruits, évite le café et les excitants. Bois du jus de fruits, évite le café et les excitants. Murebe ukuntu kwa Hitler bari imbere cyane mu bintu byose. Nuko bari bafite umugambi ukomeye Satani ashaka kubakoresha. Bari imbere cyane mu bintu byose. Ibi ngibi ikurayo kwiyitaho, kurya imbuto, kurya salade, ni ibintu ejo bundi jewe sinibuka yenda nuko navukiye mu muryango ikennye iciriritse, ariko nariye salade bwa mbere ahari ngeze muri secondaire, simbizi neza, niga muri primaire sinigeze ndya salade. Abantu benshi harimo n'abantu batararya salade, ariko mwibuke ko muri kwa Hitler urubyiruko rwabwirwaga kurya salade muri 1939. Aravuga ngo évite l'alcool, le tabac et ce sont des poisons. Ngo ureke alcool, inzoga, ureke n'itabi kuko n'uburozi. Itegeko rya karindwi riravuga ngo pratique la culture physique, tu resteras dynamique. Nukuvuga ngo nukora siporo uzaguma ufite imbaraga, ufite ibakwe. Itegeko rya munani riravuga ngo tu dormiras 9 heures chaque jour, uzasinzire amasaha byibura 9 ku munsi kugira ngo uruhuke neza. Ibyo bintu byumve muri 1939, kandi mwibuke wa mugani w'ikinyarwanda uvuga ngo urushanye nawe umwana imbabazi abashaka kumurya. Itegeko rya 9, aide-toi d'abord toi-même en cas d'accident, tu seras toujours utile à un camarade plus touché que toi. Banza witabare wowe ubwawe mu gihe cy'impanuka, uzabona kugira umumaro mugenzi wawe wababaye kukurusha. Ibyo bintu birakomeye cyane, ni ibintu bikomeye cyane. Nibyo bakoresha no mu ndege. Iyo ugize ikibazo mu ndege hakabura umwuka, icyambere ugomba gukora no kwishyiraho mask mbere yo kwishyiraho umwana wawe niyo kabarakana gatoya, mbere yo kwishyira mama wawe niyo muri kumwe muri mama wawe ubona ko afite ikibazo cya sima, mbere yo ko umutabara wewe witabare banza ushyireho uwo mwuka wowe banze uhumeke neza mbere yo kutabara abandi. Abanga babibonye muri 1939. Itegeko rya 10, n'oublie pas avant toute chose que ton devoir est de veiller sur ta santé. Abango itegeko rya 10 n'ubundi risubiramo nkaya yose ngo ntuwibagirwe mbere y'ibintu byose yuko inshingano zawe ari ukurinda ubuzima bwawe, arangije arandika ngo jeunesse allemande métier ton corps.
nuvuga ngo urubyiruko rw'abadage mufate neza imibiri yanyu. Hari bwaduke intambara ya kabiri y'isi yose, ntabwo ari izindi mpuwe bari babafitiye, nuko bari bazi ko bagiye kubakoresha mu kaga gakomeye kagwiriye inyoko muntu, katsembye abantu, katwaye miliyoni zirenga 50 z'abantu, kagatwara abayahudi barenga miliyoni 6, kagatwara abatari abayahudi barenga miliyoni 3 muri genocide yakozwe muri kiriya gihe cyo muri 1939 kugeza muri 1945. Muri iki gihe rero tugezemo muri rikoni rikomeye ry'inyoko muntu, ibyo uyu mugabo Philippe Guillaume yanditse Le Grand Virage de l'Humanité, ikoni rikomeye ry'inyoko muntu. Uyu mugabo nawe yanditse yerekanye ko abantu bari kugirirwa impuhwe atari izindi, atari ukundi kuntu, atari uko bakunze, ahubwo ari impuhwe zo kugira ngo bazabakoreshe mu bihe bibi bikomeye, mu bihe bigiye kuza. Icyo gihe rero nahoze babwira mu kanya ko nabonye numvise inzozi z'uwo muntu, numva n'umuhanuzi bw'uwo muntu, ndavuga nese ibi bintu hari aho bihuriye n'umugambi ukomeye wo mu bwami bw'umwijima w'ukuntu bagiye gucuruza abantu cyangwa bagiye gukoresha abantu uburetwa cyangwa bagacuruza nk'abaretwa nk'abacakara muri iyi minsi ya nyuma. Cyane rwose hari aho bihuriye. Nasomye rero cya gitabo nkuko nabwiye cya Jacques Attali, mbere yuko ninjira mu bindi bitabo. Igitabo cya Jacques Attali nakibasomeye, nsubiramo mu byanditse, nagira ngo mbabwire ngo Jacques Attali ni umuntu ukomeye cyane. Jacques Attali ni umuntu ukomeye cyane mu bwami bw'umwijima. Jacques Attali mumbabarire, ni umugabo uvuga ari kwijyana mu Faransa, ni wa gatatu. Yavuze ngo ni wa gatatu, ubwo aba bafite abandi bantu babanza tutazi, wenda ni perezida wa Repubulika, ariko nababwiye ko abaperezida ba Repubulika ari we ubashyiraho. Jacques Attali yatangiye guhanura ibihe tugezemo n'ibi bintu turimo. Jacques Attali yavuze bwa mbere muri 49 kiri agasore. Ni ukuvuga ngo Jacques Attali mu bwami bw'umwijima ni umuntu ukomeye cyane, ni umuntu kuva kera bemereye ko agenda atangaza ibintu aho bigeze. Mu gitabo rero cyiswe L'ordre des cannibales, vie et mort de la médecine. L'ordre des cannibales, vie et mort de la médecine, ni ukuvuga ngo umuryango w'abarya abantu, ubuzima n'urupfu rwa medicine. Ibintu narabivuze rimwe, ndabaseka abantu b'abaganga bihe bari kubacishamo ibintu bari kubakoresha, bamenye ko mu bihe bizaza bazaba nta kamaro, bari useless, ibyo bakoze byose. Abafite za PhD, abafite za specialisation, abafite za kwa, abainfirmieri, mu bihe bigiye kuza bagiye kuba useless, bagiye kuba nta kintu bagiye gukora. Niyo mpamvu yabyise ngo vie et mort de la médecine. Kuri page page ya 164 yaranditse ngo ngiye kubasomera: il n'y a plus alors crise possible dans la dissolution du travail, dans la confusion entre vie, objet et outil. Ndagira ngo ndabanza mbasomere kuko nabitraduje neza mu Kinyarwanda, mu byumve abamvuga Igifaransa ako kanya bahite babyumva, mu kanya ndahita bambishyira mu Kinyarwanda. Aravuga ngo il n'y a plus alors crise possible dans la dissolution du travail, dans la confusion entre vie, objet et outil, le producteur et le produit, vivant à trait d'union humaine. Kuba a humaine, kuba ngo anya prefix yo mu Kigereki ivuga ngo sans, no kuvuga ngo umuntu utari umuntu, agaragara nk'umuntu ariko si umuntu, a humain, devient un élément du capital et sa rémunération et entretien d'un capital, non plus la reproduction de la force du travail. Si le travail vivant n'est plus le travail humain, si prothèses biologiques, enzymes, chimères, vie sans conscience, sans classe, produisent la valeur, sans recevoir le salaire, alors bouleverse le schéma de l'économie physique et de la loi de valeur. Reka nkomeze ndaza kubasobanura mu Kinyarwanda mu mbabarire. Marchandises comme les autres, l'homme s'échange, consomme par les marchandises, donc à reproduire comme une marchandise, non plus comme une force de travail de lutte. Il ne produit plus de la valeur, mais il réalise la valeur produite par les chimères, les vies, outils. Ni Igifaransa cyinshi.
ariko nakibashyire mu kinyarwanda, mumbabarire. Abantu bambwiye ko nakunze gukoresha igifaransa cyane, bitanga gusoma ibyinshi mu gifaransa. Amagambo ya Jacques Attali abakomeye kugira ngo traduise ijambo kurindi birakomeye, ngomba gufata texte yose cyangwa paragraphe yose nkayumva dans l'ensemble, kuko akenshi hari igihe yandika agashyiramo n'ibintu byo gushyira mu insubira jambo no kugenda ashyiramo metaphore, bisaba kubanza ukabyumva neza. Reka mvuge icyo yashatse kuvuga rero, bavuga ngo noneho nta gihombo kizongera gushoboka kubijyanye n'umurimo igihe hariho urujijo hagati y'umuntu ufite ubuzima, n'ikintu. Ni ukuvuga ngo umuntu ufite ubuzima agiye kuba hagiye kuzaho urujijo gutandukanya nimba uyu muntu afite ubuzima cyangwa ni ikintu c'est un objet. Uyu muntu afite ubuzima cyangwa ni ikintu, hagati y'umuntu ufite ubuzima cyangwa ikintu cyangwa igikoresho. Uyu muntu ni umuntu ufite dignité, akarango k'umuntu cyangwa ni ikintu cyangwa ni igikoresho. Hari urujijo ugiye kuzaho. Ukora ibintu cyangwa ibintu bikozwe, umuntu ukora ibintu cyangwa noneho le produit, donc le producteur ou le produit. Donc umuntu ashobora kuba le producteur cyangwa se noneho akaba le produit. Bashobora kumukora noneho bagakora umuntu, nk'uko umuntu akora imodoka ikaba le produit d'une usine à fabrication d'auto. Umuntu akora imodoka ikaba ikintu gisohotse mu ruganda rukora amamodoka, n'umuntu agiye kuba umuntu ukorwa. Arakomeza ibizima ibizima bitakira abantu vivant aime bihindutse nka kapitali. Murabizi abantu bize comptabilité barabizi, abantu bize comptabilité iyo bara kapitali bashyiramo amamashini, bashyiramo inzu, bashyiramo ibintu byose bakoresha kugira ngo produise la valeur, kugira ngo produise agaciro, kugira ngo produise amafaranga, produise imari, produise ubukungu. Kapitali ni mashini zishyiramo. Umuntu nawe agiye kwinjira muri kapitali, bajya mu baranga kapitali. Donc nkuko kera propriété yari umwesclave, nubwo kigeye yari umwesclave ariko ari umuntu, ubu noneho bagiye kumukora nk'imashini kugira ngo ujye umubara nka kapitali. Umuntu amugure amukoreshe kuko akeneye gukora imirimo nyinshi itandukanye, amukoresha ariko ari nk'imashini. Ngo kandi umushahara we ukaba kwita kuri iyo kapitali. Hari igihe ufungwa, nabibonye, hari igihe ufungwa n'urugero natanze, ntabwo yabivuze ahangaha. Hari igihe ufungwa ugasaba ko ukinginga ngo bagusohore, byibura ugenda ukorera ubuntu ariko usohoke ufata ku kazuba, ukumva nicyo gihembo cyawe. Uyu muntu nawe bazageraho azaba umucakara ku buryo ayisabira gukora ko ari cyo gihembo cye, yisabira gukora ko ari cyo gihembo cye. Harari yarabivuze rero, arabivuga ngo nta muntu uzongera gutaka avuga ngo akazi kazabura, ku buryo nta muntu uzongera gutaka avuga ngo kubera iki batwexploita, badukoresha bakaduhemba intica n'ikize, aba bantu badukiriraho. Nta muntu uzongera gutaka avuga gutyo, ahubwo azajya ataka avuga ngo kubera iki nta muntu twitayeho, kuki nta muntu duha akazi, kuki twahindutse useless, kuki twabaye nk'ibideshe biri aho ngaho, kuki twabaye nk'amatungo bagaburira nta kintu amazi, nta kintu akora, ategereje kuzaribwa. Kubera iki? Umuntu azatangira kwinuba yibaza impamvu abaho ntacyo akora, kubera ko bahimindiye useless. Bashaka kumukoresha bakamwegura nk'uko begura imashini, bakayikoresha barangiza bakayishyira hariya, babona ntacyo kimaze bakamujugunya hariya. Jacques Attali we yanavuze yuko bazageraho bakajya bazakora umuntu niko bashaka, bazakora umuntu ufite na date yakoreho na date d'expiration, donc igihe atagomba kurenza. Jacques Attali arakomeza ngo niba umurimo wajya gukorwa n'umuntu muzima usigaye gukorwa n'utari umuntu, imashini cyangwa robo, niba za proteze n'udusimburangingo bya bindi nababwiye yuko bashobora gufata n'umuntu muzima ugenda bashakamo enzyme gusa bakamwica, bakamushakamo ako kanzyme, bamushakamo ibindi bideshe bakajugunyira inyamaswa, bakajugunyira ingona cyangwa se sinzi uko babikora. Ngo niba umuntu agiye gusimburwa n'imashini, umurimo ajya ugakorwa n'umuntu, umuntu utari umuntu muzima asigaye ari umuntu umeze nka robo. Niba za proteze zigiye kuzajya zicuruzwa zikagira agaciro,
ibyo bizaba bikubise hasi igishushanyo mbonera cy'ubukungu n'itegeko ryo gukora agaciro. Ibi bintu bya Jean Katari birakomeye kubyumva, ariko icyo ashaka kuvuga ahangaha mbabarire nihanagure. Icyo ashaka kuvuga ahangaha ni uko umuntu agiye gucuruzwa nk'uko bacuruza imashini, nk'uko ugenda ukarangura tracteri, nk'uko ugenda ukarangura imashini idoda, nk'uko ugenda ukarangura imashini isya, ukaza ugashyira hariya. Abantu rero beretswe ibintu, nubwo nababwiye ko ari abantu baba batazi gusoma igifaransa, wenda batazi gusoma icyongereza, batasobanukiye iby'ububwiru, ibyo bari kuvuga ni ibintu bikomeye kandi bigiye gusohora. Ibyo bari kuvuga ni ibintu bikomeye kandi bigiye gusohora. Mbabarire, ibintu bigiye gusohora. Turi buze kureba ukuntu etape bari kugenda barenga kugira ngo bagenda banyuza mu muntu kugira ngo bamuhindure uko bashaka kumuhindura. Dukomeze. Umuntu uragiye kuba igicuruzwa nk'ibindi uko nababwiye, uko Jean Katari yabivuze, kandi si nawe wenyine yabivuze, ahubwo nuko nababwiye na Noah Harari yarabivuze. Aravuga ati ahubwo ibintu igihe kizagera bajye umuntu ajya yisabira gusohoka akore nta kintu ahembwa, ajya ataka avuga ati kubera iki mufata nk'ikintu kidafite agaciro, kubera iki ndaho ngaho ngaburirwa, kubera iki ndaho ngaho mpabwa ibyo mungenera. Narabwiye ko muri with prediction de Davos na ratio alimentaire bazayigena, nta muntu uzongera wo hasi rubanda ruseseka muri abo ngabo bagiye gukoreshwa nk'imashini bazongera kugaburira inyama. Nta muntu wazongera kugaburira inyama zizakurwa muri ratio alimentaire y'abo bantu. Ni zamuwe nababwiye zo muri 19 muri 1939 zo kwa Hitler yagiraga abasore ati murye ibi, murye salade, mugire gute. Aba nabo impuye bagiye kugira ngo ati inyama nimbi, bya bindi wa mudamu wo mu Adventiste yavuze, Madame White yavuze inyama nimbi ntago muzongera kuzirya, kuko turashaka kubakoresha muri abantu bafite imbaraga. Nta mashini yacu tuzadushyiramo imashini zacu, nkuko bavuga ngo iyi mashini ijyamo essence, iyi mashini ijyamo mazutu, iyi mashini ijyamo benzine, iyi mashini ijyamo iki ngiki. Twebwe kugira ngo tubakoreshe mufite imbaraga kandi mutaduhenze, inyama tuzibakuyeho, niko bigiye kugenda. Dukomeze. Ushize nabasomeye cya gitabo cy'umugabo witwa Philippe Guillaume. Nabasobanuye ko Philippe Guillaume ni umuntu wakoze muri technology cyane, yari umukonsultant muri technology, yagiye akora ku ma projet akomeye. Nibi bya microchip yabikozeho, microchip yazikozeho cyane. Nyuma za kwandika rero igitabo yise Le Grand Village de l'Humanité. Mumbabarire, Le Grand Village de l'Humanité, ikoni rikomeye ry'inyoko muntu. Yaranditse ngo rero muri parti ya mbere yise le gentil virus, ni kuvuga ngo virus yingira neza itanze opportunité. Mu biganiro nagiye mbakorera, hari ibiganiro nagiye mbakorera, rimwe ntago mba nibuka ukuntu amatitre yabyo yitwa, ariko nigeze kukwereka cyo bita fenêtre d'opportunité cyangwa window of opportunities yatanzwe na ntuze ni virus ya covid yadutse, ikayiha aba bantu baba mondialiste cyangwa se abasataniste. Nawe uyu nguyu yaravuze ngo parti ya mbere yise le gentil virus, yaravuze ngo mu mwaka wa 2025 ibizaba byaragezweho muri uwo mwaka wa 2025. Aravuga ngo hazaba cyambere, hazaba harabashije gufata telefone yitwaje tugendana, telefone yanjye sinza nayijugunye nayizimije, bakagire gato mu buryo bushoboka bwose bagacomeke mu mutwe. Ihuye n'ibyaba mugabo witwa Elon Musk yavuze ko bazashyira icyo bita Neuralink mu mutwe. Ako kandi Neuralink niko yavugaga ka telefone kazajya gakora ibintu byose na telefone, ukitabireho ibintu byose. Noneho ujye ubasha kwitaba uvuga nta telefone ufite mu ntoki, nta ufite mu mufuka, nta ekuteri ufite mu matwi, ahubwo uri kuvugana n'amajwi ari mu mutwe wawe. Umuntu mujye muhura agenda yivugisha ugire ngo ni umusazi, ariko ari kuvugana n'amajwi ari mu mutwe we,
yarabivuze rero ngo mu myaka y'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu niho berekeza umuntu agomba kuba ari umuntu uhagaze gutya ariko atari wa muntu wari usanzwe ubona ahubwo afite indi devices mu mutwe ikora nka telefone ikora n'ibindi byinshi cyane nka Neuralink. Nababwiye yuko igihe bazaba bayishyize mu mutwe w'umuntu bazajya banayidownloadingiraho ubumenyi bashaka kumenya ako kanya instantanément, ako kanya badategereje yuko ugenda ngo ujye mu ishuri wige genie umara igihe kirekire wiga. Iyo telefone rero ngo izafasha icyo bita geolocalisation. Iyo ako kantu bazashyira mu mutwe kazafasha icyo bita geolocalisation, kazafasha icyo bita suivi de comportement de santé, ni kuvuga ngo kumenya ntuze ubuzima bwawe uko buhagaze. Kazakora ibyo bita aho ngaho ubisoma abyitondere nka cya kimenyetso cyo muri byahishuwe. Kazakora ibyo bita tatuwaje, bazakora nanone ibyo bita ntago ari iyo telefone izabikora gusa. Muri 2025 bazaba barakoze ibyo bita barashoboye gukora icyo bita tatuwaje intelligent. Tatuwaje intelligent ni ukuvuga ngo ntago ari tatuwaje zigaragara gutya, ngo urebe ubone nyine umuntu yitatuwe ibintu by'umukara yanditseho 666 cyangwa yindi mibare. Itatuwaje zirimo imbere ziri sukitane nkuko Noah Harari yavuze, ziri munsi y'uruhu, under skin, niko Noah Harari yavuze. Kandi ibyo bintu murabizi ko barabigerageje. MIT ni Massachusetts Institute of Technology yo muri Etats-Unis yakoze umushinga iwugeragereja ku bana bo muri Kenya no muri Malawi. Uwo mushinga umwana bamuteraga urukingo ariko noneho mu mubiri we hakaba ibintu bimurika, nuko bamushyiraho telefone yabugenewe cyangwa icyuma cyabugenewe kigahita kimarika na nimero z'uwo mwana n'urukingo bamuterwa ariko kandi umurebye gutya ntabyo ubona inyuma. Nibyo bita tatuwaje intelligent. Uyu mugabo Philippe Guillaume yarabivuze, ubisoma abyitondere kandi bifite uko bizagenda bikurikirana kugeza bageze kuri tatuwaje intelligent. Ikimenyetso narangiye kubivuga, ikimenyetso cy'inyamaswa gishobora kuzaza muri ubu buryo. Ubisoma ubyitondere, ntabwo ndi kubikonfirima ariko mwibaze tatuwaje intelligent. Narababwiye ntabwo bazafata umuntu ngo ajya mumarika mu gahanga, umuntu mujye muhura afite ikintu mu gahanga kigaragara cyanditse mu garatatu, no, ntabwo bazamumarika ku kiganza. Bibaye ibyo ngibyo ntabwo bakomera ko bamumarika mu gahanga, yajya kira ku kiganza byura akajya bihisha kugira ngo abantu batayibona. Ni tatuwaje intelligent izaba iri sukitane. Kandi Noah Harari yarabivuze ngo ibyo bita surveillance under screen, ni ukuvuga ngo bazashyira under screen munsi y'uruhu iyo tatuwaje ku buryo bazajya bayoreka no kuyitindaho iyo tatuwaje. Ikindi kizakurikiraho niki, bazakora ibyo bita muri 2025 bazaba barashoboye gukora icyo bita lecture d'onde cerebrale. Lecture d'onde cerebrale no kuvuga ngo ni ukubasha gusoma uko ubwonko bukora bakamenya uko butekereza. Ni lecture de la pensée, ni gusoma ibitekerezo by'umuntu. Hari akantu nashaka kubereka. Akangaka iyi shusho ni ya The Economist yasohoye muri 2021. The Economist yasohoye muri 2021 yerekana ko urugamba rwabo rugiye gukurikiraho ari ugusoma ibitekerezo. Donc urabona ukuntu ziri gusohoka mu mutwe, bari gusoma uko ubwonko buri kuvibura, bagasoma amazone y'ubwonko ari gukora cyane yana activity, bakamenya nimba uyu muntu ashaka ari gutekereza wenda ari gusoma ari gutekereza kugira gute hose, kuko babize ubwonko neza, bazi aho buri zone icyo buri zone ishinzwe, bakamenya babasha gusoma, n'ubwango bakabasha gusoma mu bwonko. N'ubwango niko rugamba rugiye gukurikiraho. Uyu mugabo babishyizeho basohoye muri 2021. Iyi ni The Economist cover ya The Economist ya 2021. Uyu mugabo yaravuze ngo muri 2025 ntabwo ibi bintu babihurizaho ari uko ari abaswa, n'abahanga bandika ibi bintu kandi bakora n'ubwami bw'umwijima. Nabwiye ko Philippe Guillaume ndikuvuga nihuta cyane, nabwiye ko Philippe Guillaume ari umuntu ukomeye cyane wize ibintu bya technology, wakoze ku mishinga ikomeye cyane, n'umushinga wa microchip yawukozeho, hanyuma yandika kino gitabo. Rero abango muri 2025 bazaba baratangiye gusoma ibitekerezo by'abantu, amenye gutekereza, bashaka no kubyinfluence, bakoresha ibintu udashoboye.
tudashaka. Yaje gutanga statistique zatanzwe n'umugabo witwa Klaus Schwab. Klaus Schwab abantu batamuzi niwe ukuriye inama y'ubukungu ku isi. Yitwa Klaus Schwab, ni umudage ufite ingeniera muri umwenjeniyeri ariko ufite na doctora muri economy. Niwe ukuriye inama y'ubukungu ku isi, niwe wa boss wa ntuze iki cyorezo, niwe wabikoze, akaba ari afite no waharariho umujyanama. Nari bisobanura inshuro nyinshi cyane. Bavuze ko bakoze ubushakashatsi bagakora nkete bakabona ko abantu benshi 82% y'abantu bashaka ko bagira telefone mu mutwe aho kugira ngo bajye birirwa bazigendana. Nibo batangiye rero projet yo kuvuga ngo tugiye gukora telefone zijya mu mutwe y'abantu, Tugeze rero ku kintu kibanziriza icyanyuma, tugiye kongera gusubiramo intambwe 9. Intambwe 9 zerekeza umuntu ku imashini, ubugingo bwe bukagana irimbukiro. Zanditswe na Philippe Guillaume, azandika kuri page ya 90 n'iya 91 y'iki gitabo cyitwa Le Grand Virage de l'Humanité, ikuntu rikomeye ry'inyoko muntu. Intambwe ya mbere yabaye muri 2020. Niyo mpamvu 2020 yabaye indahiro nkuko 2025 izaba indahiro. Niyo mpamvu 2020 yabaye indahiro. Niyo mpamvu Vatican bayikoreye igiceri kizagumya kuyibibutsa. Intambwe ya mbere yabaye muri 2020 iyo bita Guma mu rugo. Guma mu rugo mwarayibonye ukuntu yajegeje abantu, igatera abantu ubwoba, igashyira abantu kuri stress. Abana bari yahuye hano muri bihugu, abana bari yahuye kubera ko batakibasha kubona abacuti babo, bajya muri depression, bamwe bari yahura. Abantu bishwe n'inzara mu bihugu byo muri Afrika, barapfa barahamba, abandi batakaza akazi muri Guma mu rugo. Dukomeze. Intambwe ya kabiri yabaye yabaye muri 2020, yabaye gusohoka muri Guma mu rugo kugira ngo ubukungu butikubita hasi. Ntabwo ari uko bashaka ubukungu butikubita hasi, ahubwo ni uburyo bwo gutera stress abantu, bakabatera ubwoba, bakareba bati dore ibyo mugiye gufesinga nimwanga kwemera ibyo tubabwira. Intambwe ya gatatu yabaye kwambara maske. Ngo nimutambara maske ntabwo muzosubira muri Guma mu rugo. Mwibuke Guma mu rugo ya mbere uko yabagenjeje. Ibyo bintu byarabaye murabizi, nabyo byabaye muri 2021. Izo ntambwe zose zagiye muri 20, intambwe zose zagiye twagiye tuzitera, tuzireba, tuzicamo, tuzireba. Zanditswe imbere n'uyu mugabo witwa Philippe Guillaume. Intambwe ya 4 yabaye muri 2021. Yabaye gukingira ku itegeko. Abantu benshi abantu babategeka kwikingiza mu mbabarire, babategeka kwikingiza. Okay. Intambwe ya 5 yabaye muri 2022. Microchip zaratangiye. Hari ibihugu byatangiye kuzikoresha. Ibihugu bya Nyamugenda mu imbere bya Nyambo zogeye byatangiye kuzikoresha. Microchip zaratangiye. Mu bihugu byo muri Afrika rimwe byatangiye ngo mufite ubuhamya. Intambwe ya 6 iza muri 2026. Ifaranga rimwe rizaba rya electronique. Byarindi naberetse mu kanya, harya nariberetse, ni ifaranga rikorana na microchip. Ni ifaranga rikorana na microchip, kandi microchip ni kominikana n'iyo faranga. Kandi kuri iryo faranga baravuze banditseho ngo in tech we trust. Muri technology cyangwa muri satani yo twizera, ntabwo tukizera mu Mana. Nubwo ari byo byari byanditse kuri rya faranga rya mbere, nabwo atari Imana bavuga. Iryo faranga rero rizaza muri 2023. Niko uyu mugabo yabivuze. Nagira ngo nongere mbibutse yuko Philippe Guillaume ari umuhanga muri technology, umukonsultant ukomeye wanakoze kuri microchip. Ibi bintu byose rero by'ubwiru bwose arabuzi. Twarabivuze rero ko muri 2023 ubukungu buzikubita hasi. Nibwo bizabanza bwikubite hasi mbere yuko bazana ifaranga rimwe rizakwira isi yose. Bantu mutari kureba biri kuba ngo simbizi, ntago mbizi. Reka dukomeze. Intambwe ya 7 2024. Traçage ime, kugenzura abantu baciye hose, aho umuntu ari bakamenya ahantu ari. Ukubera ko azamaze kuko yambara microchip, ahantu ari hose hazajya hagaragara. Intambwe ya 8 izaba muri 2025. Yanditse ngo ni interférence numérique de l'humain, même cerveau. Interférence numérique de l'humain, même cerveau. Nukuvuga ngo abantu noneho bagiye gukominikana bya bindi nababwiye, byanditse no mu ijambo ry'Imana ngo bazajya bahura bamenyane. Abantu bafite icyo kimenyetso cy'inyamaswa
bazajya bahura bamenyane. No kuvuga ngo hano yaravuze ngo ni hazabo icyo bita interférence numérique dorime même cerveau. No kuvuga ngo bazajya batekereza nk'impanga, za mpanga nyazo, vrai jumeau cyangwa vrai jumelle. Baba navuka ari babiri cyangwa batatu ariko basangiye ubwonko batekereza kimwe bakora ibintu bimwe. Nabo niko abantu bose bazaba bafite iyi ntuzi microchip bazabaha gutekereza kimwe. Donc bakorera ibintu ntabwo nabango bakore nubango nimba bashaka yuko iki gikundi kiba kiri gukora ibi ngibi baba bari gukora batekereza kimwe nawe utekereza ku ruhande. Hari igihe ushaka kuri guhinga n'undi muri guhingana ariko uri gukubita isuka utekereza ku mukobwa ukunda, undi ari gukubita isuka atekereza ati se umwunda ajya gukura he, ndajya guhahira hehe, nimva mu murima ndajya kunywera hehe. Ibyo bintu ntibizongera kubaho. Muri 2025 haza icyo bita interférence numérique dorime, icyo bita même cerveau. Muri 2026 niho hazinjira none icyo bita transhumanisme no umuntu azaba ageze n'intambwe ya 9 ya nyuma. Umuntu azaba amaze guhinduka ikindi kintu kitari umuntu, cyo gukoreshwa nka za mashini Jacques Attali yavuze, nka za mashini Jacques Attali yavuze, nka za mashini Hilary Noah Harari yavuze, nka ba bantu wa mudamu yarose baje muri kontineri. Nk'uko mutumiza amamodoka akaza muri kontineri, abantu bazajya baza mu kontineri bitewe n'ikintu baje gukora. Ariko umurimo uzakorwa muri biriya bihe bya nyuma, muri iyi saha ya nyuma Satani agiye kuyobora isi n'imirimo 2 cyangwa 3. Ni umurimo n'intambara. Ijambo ry'Imana muri Daniel haravuga ngo abanya-Ethiopia n'abanya-Egiputa bazamushagara, umwami uzaba w'ingoma ari Antikristo. Abanya-Ethiopia n'abanya-Egiputa bazamushagara, azaba akeneye ingabo zo kumurwanira. Bamwe bazajya mu ntambara, bamwe bari imyenda gisirikare barwana urugamba, barwana n'izindi ngabo ziri kurwana na Antikristo. Ziriho izo ngabo nigeze kuzivugaho, ntabwo nongera kuzisubiramo, ariko ni ingabo Imana izahagurutsa. Ingabo Imana yo yivugiye ko ari ingabo zayo, ntabwo ari abantu bazaba barwanisha amagambo gusa, ni abantu bazaba barwanisha imbunda nka kuri Putin ari gukora muri Ruze. Nka kuri Putin ari gukora muri Ukraine. Abo bantu rero harazaba igice kimwe cy'abantu bajya mu rugamba, bajya kuntu bazaba basirikare. Hazaba igice kimwe cy'abandi bazajya biruka inyuma y'abantu babatoteza, babavuzi bwami no ku karubanda kubera ko banze kwemera cya kimenyetso cyangwa batagifite. Hazaba ikindi gice cy'abantu bazajya bakora ibyaha, bakora ibyaha nk'abakora bagutumira ibyaha nk'abagutumira amazi, basambana, bafata abagore ku ngufu, bafata abagabo ku ngufu. Mwiyerekwa nabonye n'abagabo bazafatwa ku ngufu, bakora ibintu bibi byose, batuka Imana ku mugaragaro, ibintu byose bibi. Isi zaba yabaye nka Sodomu na Gomora. Ndi kuvuga ibintu bikomeye, ariko impamvu mbivuga nuko Imana yambwiye ngo ugomba gukompleta, ugasobanura biriya bintu biri aba bantu bari kurota batari kumva ibyo ari byo, ukabereka ko mu bwami bw'umwijima barabyanditse kandi bazabikora. Ikerekana ko bazabikora nuko intambwe zimwe umugabo yavuze tumaze kuzicamo. Ibihugu bimwe bigeze no kuri microchip no mu Rwanda yarahageze. Nabonye intuze itangazo rivuga ngo tugende, twagiye muri cashless. Ayibonye iryo tangazo, twaribonye, twagiye muri cashless nishobora kuza mu Rwanda atari microchip. Ntabwo nirwa nginjiramo cyane, murabyumva. Ndarangiza ku mategeko 10 y'umuntu w'umunyamubiri musa, umuntu w'umumaterialiste. Iyo avuze umumaterialiste ari gihe tugarukira kuri bya bintu byo gukunda, ngo umuntu ukunda ibintu kurenza abantu, ngo uriya ngo ni umumaterialiste, ngo uriya mugabo ni umumaterialiste, ngo uriya mugabo ni umumaterialiste. Bisobanura ngo ni umuntu ukunda ibintu cyane, umutima uri ku bintu, uri kuva mu mafaranga, uri ku by'isi. Ariko hano materialisme yashatse kuvuga ni ukuba uri inyama n'amaraso gusa, uri matière gusa, nta mwuka ukubamo. Ni ibintu bikomeye cyane. Abantu benshi bigize
nigeze kubabwira umugabo witwa Isen Wawe n'umujenerali w'umunyamerika wari umuhanga cyane wari warize amategeko ariko ari umuframaso ni umujenerali baramubaje batese ko bavuga yuko uri umuframaso kuko ibyo bintu nibyo koko urabyemera ibintu by'abaframaso by'ibintu by'imyizere mu mwijima urabyemera arabwira ngo tout être stupide ni le surnaturel tout être stupide ni le surnaturel ikiremwa cyose cy'ikigo cy'ikibura buryo gihakana yuko ibintu birenze ukwize ubushobozi bwacyo cyangwa se burenze kamere bibaho gihakana yuko abadayimoni babaho gihakana yuko imyizere y'umwijima ibaho gihakana yuko ubwiru bw'umwijima bubaho ubwiru bw'umwijima aba bantu bazategeka isi bazayobora isi bazaba bari mu bantu bazayobora isi abose bazaba bafite icyo bizera bazaba bafite umwuka ubakoresha abandi bafite ubwenge buke batazi aho ibintu byerekeza bazaguma kuba abanyamubiri gusa nibo bazaba bari amamashini bazaguma kuba ari materiel gusa nibo bazaba ari amamashini umwe niwe yavuze ntago nzi wari we yaravuze ngo aucun peuple sans foi sans loi nta bwoko nta shyanga ribaho ritagira imyizerere ritagira umwami ritagira amategeko ritagira imyizerere ritagira umwami ritagira amategeko ikintu cyitwa imyizerere ni ikintu gikomeye cyane kandi bari kugenda bakidukuraho bavuga ngo umuntu arishoboye nta yindi mana igomba kuba hagati ye nawe we n'umuntu bwe we n'umuntu akaba n'imana ye ashobora byose ni uburyo bw'ubwenge bwo kukuvana ku myizere kandi bo bakayigumaho ko bafite imana yitwa Luciferi ntibanashaka kumwizera bashaka kumwizera ashaka kuzakoresha ubucakara mu murimo wa Luciferi utabizi bagukoresha ko mini machine kuko machine y'abayikoresha ntabwo iba yumva icyo bayikoresha mu mbabarire reka mumva amategeko 10 Philippe Guillaume yavuze nayo ndangirizaho amategeko 10 ya materialisme y'umuntu w'inyama n'amaraso gusa kandi nibo buzuye mu isi abantu batagira umwuka wera ntibagire n'umwuka wa Satani nibe n'ufite umwuka wa Satani abafite ikintu yizera nibe n'ufite umwuka wa Satani afite ikintu na Satani ubwo arabizi ko umuntu udafite ikintu yizera ari trop dangereux kurenza umuntu ufite icyo yizera kurenza umuntu ufite imana cyangwa se kurenza umuntu ufite umwizera abantu rero batagira umwuka yaba ari uw'Imana yaba ari wa Satani bakaba ari inyama n'amaraso bakaba bameze nk'amatungo bashobora gufata bakabaga bakameze nk'ibimasa bakoresha mu guhinga bakaba bameze nk'ifarashi zikurura amagare mu ntambara abo bantu dore amategeko abagenga itegeko rya mbere ravuga ngo la nature est sans but et sans la moindre finalité niko yabyise itegeko rya mbere ravuga ngo icyo tubona nature ni imigezi ibimera inyamaswa abantu isi n'ibiyiriho byose nibyo bita nature et sans but et sans la moindre finalité nuko ngo nta ntego bifite bibaho bidafite intego nta ntego yabyibaho byabayo par accident kandi nta nubwo bizarangira ubwiye mu iki uvuze ngo iki uvuga ngo nta muremyi wabyo cyangwa se umuremyi yayo yabikoze nta ntego bifite nta muremyi wabayeho wabyo dukomeze itegeko rya kabiri ryabo bantu b'inyama n'amaraso gusa baravuga ngo l'univers est né d'un big bang nibyo bita neo créationnisme l'univers est né d'un big bang no kuvuga ngo ibyo tubona isanzure isi n'imibumbe byose byabayeho habayeho guturika gukomeye kw'imbaraga zidasanzwe batazi naho zaturutse badashobora no gusobanura naho zaturutse noneho bakavuga ati niyo yabya ni ibintu biri bizarre kubyumva kumva ko kumva yuko ibyo tubona iri amibumbe ya isi tubaho ari nk'ikimanyu cy'ikintu cyaturitse kigenda kijya hariya noneho kizaho imigezi kimera ibaze nawe umuntu utekereza yarize akatekereza gutyo iyi si turiho iriho inyamaswa iriho imigezi itemba iriho amasoko iriho inyanja iriho iki ni nk'ikimanyu cy'ikibuye cyaturitse kiragenda kimeraho biriya bintu byose kizaho n'inyamaswa n'abantu n'ibiki byose nuko batekereza umugabo witwa Pascal Blaise Pascal yari umuhanga cyane mu mibare yaravuze ngo kuvuga yuko
ngo kuvuga yuko isi itaremwe nta muntu wayiremye, ni nko watera inyuguti mu kirere za dictionnaire zanditse muri dictionnaire de millions z'inyuguti zanditse dictionnaire, ukazitera mu kirere zikamanuka zikagwa zandika ya dictionnaire guhera kuri A kugera kuri amagambo ari muri A kugenda kugira ku magambo muri Z. Niko yavuze Blaise Pascal, kandi Blaise Pascal yari umuhanga cyane, ni wakoze calculatrice, yakoze ibintu byinshi cyane. Hari igitabo mfite yari cya Pensée de Blaise Pascal, ni ibintu byinshi cyane yagiye avuga. Ntabwo rero umuntu utekereza ufite ubwenge buzima yagombye gutekereza ngo iyi si yarashwanyutse, ngo iyi si nakamanye k'ikintu cyashwanyutse kiraturika gihinduka byari ibi byose tubona, imibumbe igera muri miliyoni muri 300 nguri mu kirere, inyenyeri n'ibiki byose byaturutse kuri gushwanyuka kw'ibintu. Ntabwo ariko bimeze. Hari umuremyi wakoze ibi bintu abishyira mu mwanya wabyo, aha ikintu ingabano zacyo. Bibiliya iravuga ngo haleluya haleluya, ryo jambo rirangarutsemo. Nanzi ko uyu munsi ntari busome Bibiliya, ariko reka nivuge mu ijambo ry'Imana. Yesu yarari kuvuga mu migani, aravuga ngo Uwiteka mwitangira ry'imirimo ye yarangabiye. Haleluya. Ngo yaratararema isi no mu bwero bwayo, ngo umukungu w'isi wari utaratumuka, ngo yari tarashyiraho ingabano z'amazi, mu misozi miremire yari taragaragazwa, ngo n'ibiti byari tarashibuka ku isi. Ngo icyo gihe ngo nari ndi kumwe nawe, ndi umukozi w'umuhanga, kandi ibineza byanjye byari byo kubana n'abantu. Imana ishimwe cyane. Uwiteka mu itangiro ry'imirimo ye yarangabiye, yaratararema isi no mu bwero bwayo, umukungu w'isi wari utaratumuka, imisozi miremire yari taragaragazwa, isi yari tarashyiraho ingabano z'inyanja. Ngo icyo gihe ngo jewe Yesu niwe wivugaga muri iyo mu migani, ngo nari ndi kumwe nawe, ndi umukozi w'umuhanga. Satani rero aba bantu bizera Satani noneho neza, bizera Satani neza, batari abangaba barabeshye ngo ibyashutse kuri Big Bang, bo bavuga ko ari we architecte de l'univers, bavuga ko Satani ari waremye isi n'isanzure byose, bo niko bizera. Ariko bakabwira abo hasi babandi bafashe nk'inyamaswa, abantu batagira umwuka, bafashe comme des matériaux, bakababwira bati no, mwebwe mwizere yuko isi yashwanyutse turuka kuri Big Bang. Hari imyizerero itatu. Hari abantu bo hasi baciriritse, niyo yaba ari umudokiteri akaba yizera ko isi yashwanyutse, ko isi ari ikimanyi cy'ibintu byashwanyutse, ari imbaraga zituritse, yizera Big Bang. Hari abangaba abasataniste bo hejuru, bo bizera ko Satani ari we architecte de l'univers, waremye ibi byose. Hari natwe twemera ko jambo ari we waremye byose tubona. Ibi byose tubona ari we wabiremye, ko nawe yarabyivugiye ati mwitangiro ry'imirimo ya data yarangabiye, yarataremye isi mu bwero. Simbisubiramo, ariko ikintu cyanejeje ngo ibi neza byanje icyo gihe byari byo kubana n'abantu. Mu bintu byose, mu biremwa byose naremye, abantu nibo bari banezezaga kubana nabo cyane. Haleluya. Dukomeze ku itegeko rya gatatu, aravuga ngo tout ce qui arrive est le résultat de la causalité, cyo bita fatalisme. Aravuga ngo ibiboneka byose bigira ibibitera. Abantu bize icyo bita l'arbre de solution cyangwa l'arbre de problème, ibintu byo gukemura ibibazo muri development rural, bazi ukuntu bagenda ngo iki ngiki cyatewe n'iki, iki cyatewe n'icyo, bakazubaka igiti gifite amashami, gifite ibibabi, gifite n'imizi, ariko kimwe gitera ikindi, kimwe gitera ikindi. Aba nabo baravuga bati ikintu cyose cyari gifite icyagiteye, nta kintu cyaremwe n'Imana, ahubwo ukurikiye neza wavuga ngo iki ngiki cyaturitse kuri iki ngiki. Nuko bagenda babigisha. Icya kane no kubitindaho, la conscience c'est un produit émergent du cerveau. Umutima nama w'umuntu ntabwo ari ikintu cyatanzwe n'Imana, ni ikintu gituruka mu bwonko, kandi ubwonko ni inyama babashije kwiga bakayisobanukirwa, bakamenya zone ya cerveau, ni zone ya ntuze ya ni zone ya equilibre. Niyo mpamvu iyo umuntu yasinze yikubita hasi, iyo utushiye kuri cerveau ututa equilibre ugatangira kugenda dandabirana jusqu'à ce que udashobora no guhaguruka. Ahangaha hari intuze, hari zone y'imyizerere, hari zone ya rectile iri hano, hari langage, hari ahantu henshi cyane. Iyo bize cerveau neza, abantu bize cerveau neza barabizi, kandi ibyo batwigishe nta gace k'ibintu bazi. Bakavuga bati rero conscience burya ituruka muri cerveau, dushobora no kuyivana mu muntu, dushaka kugenda tukabaga ahantu agace cyangwa tugatusha gace ko muri cerveau kareba conscience, tukagatusha, hanyuma wa muntu ntawe akigira conscience, ntawe akigira umutima nama we ntubugikora neza, twebwe tukamudikita ibyo agomba gukora. Niko bari kuvuga. Icya gatanu, le passé ne peut plus être modifié. Ibi byo birumvikana,
nibyo bita irreversibility. Nuvuga ngo akahise kacu ntabwo gashobora guhinduka, akahise kacu ntigashobora guhinduka. Imana nizi ko yabigenza, ariko baravuga ngo akahise kacu ntabwo gashobora guhinduka. Arakomeza. Icya gatandatu, abantu b'inyama n'amaraso bizera gusa. Baravuga ngo la réalité est indépendante de nos états de conscience. Ibyo tubona, ibyo tuhagazemo, niba tubabaye, niba tugize gute, niba tugize ibyo tubona ni ibintu bituruka kuko natwe ku mutima nama wa mutima nama wacu utekereza, kandi wa mutima nama wacu uwa mu mutwe. Niyo mpamvu abantu bajya gushaka psychologue. Psychologue atangira kujua kuri ntuze ku bitekerezo byawe, kubaza ibintu azi ko ashobora gukemura ikibazo bikanamunanira. Iyo aba psychologue basha gukemura ibibazo, bakemura n'ibibazo by'abasazi, bakemura n'ibibazo hari abantu bajya gushaka psychologue bikarangira nta kintu bagezeho. Dukomeze. Icya karindwi, l'évolution de la vie est due à la sélection naturelle du plus fort. Ibi ni ntuze ni ibyo bita Darwinisme. Ni kwa kundi Darwin yavuze ngo ukuntu tugiye turiho, uko aho tugeze byaturutse ku cyo bita selection. Umuntu igifite intege nke cyagiye gipfa kikareka igifite imbaraga kigakomeza. Uko tugeze aha ngaha ni selection yo guhitamo igifite imbaraga. Baracyakomeza kandi guhitamo igifite imbaraga. Niyo mpamvu nabwiye ngo muri 2025 igihe bya biremwa bidasanzwe bizamanuka, abadayimoni bazamanuka, abafite imbaraga bazahangana nabyo, abo babashe gushyiramo imbaraga kuko bikemera, bazahangana nabyo, bazahagararana nabyo, bavugane nabyo, bibakoremo, bibakoreshe. Abafite intege bazapfa, kandi bazapfa ari benshi cyane. Ni selection bagikomeje. Icya munani, nous sommes des machines que la technologie peut améliorer. Turi ama machine, technologie cyangwa ikoranabuhanga rishobora kuboneza neza, nibyo bita transhumanisme. Icya cyenda, la mémoire, les intuitions, les visions viennent de notre cerveau. Bindi bivuga ngo kwibuka. Intuition ni kwa kundi umuntu yumva ikintu, kwa kundi umuntu ngo ndumva ngo umutima ukumbwira ko runaka yaba yagize ikibazo. Cyane cyane bikunda kuba ku babyeyi, umwana we yagira ikibazo ngo akabyumva, akabyumva, ariko nibyo bita intuition. Ati intuition, vision, amayerekwa bituruka mu bwonko. Ntago ari Imana itanga amayerekwa, ntago ari Satani utanga amayerekwa, ni ibintu bituruka mu bwonko. Bari kubeshya abantu, birumvikana. Urwango ngo bya bintu byose abantu berekwa, n'ibyo Daniel yeretswe, n'ibyo Yohana yeretswe, byose ni ibintu byaturutse mu bwonko bwe, ntago ari ibintu byaturutse ku Mana. Niko bashaka kuvuga. Icya 10 aricyo turangirizaho. Haravuga ngo tous les phénomènes inexplicables sont l'illusion et le hasard. Ngo ibintu byose tutabasha gusobanura, finalement hari ibyo batabasha gusobanura kandi nabyo byinshi. Bagahita bati tubifungire mu kintu cyitwa illusion. Illusion no kuvuga ngo ni ibintu ubona bitari ko ari byo kandi bitabaho. Illusion et le hasard. Illusion ni nka kwa kundi umuntu mu magicien akubwira ngo dore ngo avanye ngo ashyize ahinduye ngo ateresheje umukobwa igi, ahinduye urukwavu. Ni illusion, ni ibintu illusion abakora, ntago ari byo bikoze, ni imbaraga afite zo gukora ibyo bita ama illusion. Kabaga ibyo tubona ngo ni illusion cyangwa se ni hazard, ni ibintu bije gutyo bitungurano batazwe, kandi ni byinshi cyane. Phenomene batabasha gusobanura ni nyinshi cyane. Ndangije mvuga gute, turangije tuvuga ko isaha imwe ya gihanuzi cyangwa se imyaka 7 Antikristo azakoresha, azayobora isi, azatwaza abantu igitugu, kandi abantu bazacuruzwa bucakara bitewe n'akazi bagiye gukora ahantu. Niyo mpamvu wa muntu yeretswe abantu baza mu gihugu baje mu makontineri, bashobora kuba bari abantu bazaba baturutse ahandi hantu. Mujye mwumva ibyo bintu, mugumye mu bisengere, mwerekwe n'ibindi birengejeho. Bashobora kuba abantu bazaba baturutse ahandi hantu baje gukora akazi kadasanzwe. Abo bantu rero ubucakara buzakorwa muri iyo saha imwe ya gihanuzi cyangwa se imyaka 7. Satani n'umuhungu we Antikristo n'umuhanuzi w'inyuma n'ubwami bwabo bazayobora isi mbere yuko Yesu agaruka akavanaho byose. Bazabarwanira intambara nabisobanuye, bazarenganya bazaba baranze gufata ikimenyetso nabisobanuye, bazakora ibyaha by'uburyo bwose kugira ngo isi ihinduke nka Sodomu, batera umujinya, bahamagara umujinya w'Imana, bazatuka Imana ku mugaragaro, bazakora ibintu byose bidasanzwe ku buryo isi izaba yahindutse nka Sodomu na Gomora. Turi kurangiza, turarangije. Imana y'amahoro bamera umugisha. Ndibutse yuko nababwiye yuko mu bihe bizaza
harimo abantu bazatiza imibiri yabo bakajya ikorerwamo na satani n'abadayimoni, ku buryo uzajya uhura n'umuntu wari usanzwe uzi ukabona ibyo ari gukora bikakuyobera. Ni ibi byose abantu bamaze kuvanamo ame bakayivanamo. Ni ibintu bikomeye cyane. Alice Bell yavuze ngo bazaba bameze comme des coquilles vides. Niko yavuze, coquille vide ni igikonoshwa kirimo ubusa, cyangwa se igikonoshwa kirimo ubusa bagomba kwishyiramo ibyabo. Baje bameze comme ni table rase, tabula rasa, cyangwa se bagomba kwishyiramo ibyabo kugira ngo bakoreshe. Ni nka machine ba downloadingiramo programu kugira ngo ibashe gukora nk'ibyo bashaka kuyikoresha. Aba bantu rero beretswe, nongere mbisubiremo, beretswe ibintu bikomeye, kandi turebye byanditswe muri ibi bitabo bitatu nababwiye, biragaragara ko isi aho yerekeza umuntu ari ahantu habi. Imana rero bamugisha. Iki kiganiro cy'uno munsi ntago nasomye ijambo ry'Imana cyane, nagira ngo mbereke ubwiru buhishwe mu bitabo bwaho berekeza inyoko muntu, mbasobanurire mbereke yuko ibyo bahanuye yuko umuntu ashobora abantu bagiye gucuruzwa atari bya bintu bacuruzaga abantu bakabajyana bakabakoresha ibyo bagomba kubakoresha. Ugiye kubacuruza bucakara, babacuruze nk'uko bacuruza imashini zihinga, babacuruze nk'uko bacuruza imashini zidoda, babacuruze nk'uko bacuruza imashini nk'ibicuruzwa, babe un produit de consommation, un bien de consommation. Reka turangize dusenga. Mugumye kudusengera, turi ku murimo utoroshye, kandi Imana y'amahoro ibane namwe. Mana turagushimye, niwo utumye uyu murimo urangira. Twabonaga ko bikomeye, twagiye duhura n'ibibazo byinshi kugira ngo dukore ibyo tugomba gukora, ariko turacyakomeje urugamba, turacyaruriho, turacyavuga ibyawe, turacyavuga ubwiru bwahishwe mu bitabo. Uracyaduha umwanya wo kubikora, uracyaduha imbaraga zo kubikora, kandi abantu baracyakurikira kandi bakagenda basobanukirwa. Ugumye gusobanurira abantu bashaka kukuzaho babe benshi, abantu bashaka gusobanukirwa ibyawe babe benshi, abantu bashaka kureka kuba inyamaswa abantu babe benshi, abantu bashaka kuzuza umwuka wawe wera babe benshi, abantu bashaka kukugana babe benshi. Mana ushimwe ko wumva kandi ugira neza, mbisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen.